kugira ngo twubake amakaro ku rubaraza rwacu turakenera amakaro simakore sima y'umweru ikotera indobo y'amazi metero imbaho y'amazi inyondo ikoreshwa ku makaro tinaye igipande cy'amenyo umwiko icyuma ibivukamizo ponje spacers imashini ikata makaro ukoresheje intoki imashini ikoreshwa ku muriro gukata makaro muraho abantu baziko ibyo kubaka makaro byabigoye nagiye kuri IPRC East ni gukuntu wakubaka makaro naje kumenya ko yufite ibikoresho n'ubumenyi nago bigoye muze mbereke ukuntu twakubaka makaro uyu munsi tukaba tugiye kubaka ku rubaraza rwa jeride igikorwa cya mbere ukeneye ni metero metero igufasha kumenya ubugari n'uburebure bw'ahantu ugiye kubaka ubanza ugapima ubugari bw'ahantu ugiye kubaka warangiza ugapima n'uburebure bw'ahantu ugiye kubaka igisigaye noneho ni ugutegura makaro na sima uri bukoreshe iyo ugiye gutangira kubaka banza usuzume ko amakaro yawe ari mazima ni ukuvuga arasa cyangwa niba atarasadutse abantu benshi ntabwo babizi ariko inyuma ku gakaro hari akamenyetso kakwereka ukuntu ugenda wubaka amakaro yawe ubungubu mba ngiye gufata sima nkayivanga n'amazi ushyiramo sima ukeneye ubundi ukavanga n'amazi ariko biba byiza ukavanga kugeza igihe wumva sima imeze nk'aho ari mayonnaise banza umenye ukuntu uri bushireho amakaro yawe ureba cya kimenyetso nababwiye ushyiraho iya mbere uburyo turi bushyiraho amakaro yacu ntabwo turi buyatambike ahubwo tuyashyira ku murongo ibi ngibi biratuma akabaraza kacu gasa neza iyo wamaze gushyiraho ikimenyetso ahantu uri butangire gushyiraho amakaro yawe ukoresheje umwiko uyora sima ihagije ukayishyira aho uri bushyire karo yawe igipande cy'amenyo kikamfasha gushyiramo imirongo muri ya sima yanjye kugira ngo ikaro rize gufata neza ubungubu gisigaye ni ugushyiraho amakaro yanjye ngendeye ku wa murongo mba nashyizeho kare iyo umaze gushyiraho ikaro yawe unyeganyegaho gatoya ukanakanda ikaro yawe neza kugira ngo sima ize gufata inyuma ku ikaro yawe gukoresha imbaho y'amazi bigufasha kumenya ko amakaro yawe aringaniye mu gihe amakaro yawe usanze ataringaniye biba byiza ugakoresha ya nyundo yagenewe amakaro kugira ngo uyaringanyize komeza ushyiraho amakaro yawe ukoresha spacers kugira ngo usige akanya hagati y'amakaro yawe iyo usanze ikaro ufite ritangana n'ahantu ushaka kuyishyira aho biragusaba kuyikata rero upima ahantu ukatira ubundi ukajya ku kimashini cyabigenewe hari imashini z'ubwoko bubiri hari imashini ikoreshwa n'intoki hakaba n'iyi mashini icomekwa ku muriro izi ngizi zigufasha kuringaniza amakaro yawe mu gihe usanze atakwiye n'ahantu ushaka kuyashyira katuvuge wakase ikaro yawe ugasanga uko wabishakaga ntabwo ari kubyavuyemo muri icyo gihe ukoresha tenaye ubundi ukagenda uringaniza ikaro yawe uko uyishaka mbere y'uko ushyiraho agakaro gatoya biba byiza ukabanza ugashyira sima yawe inyuma ku ikaro nk'urimo gusiga umugati uko bigaragara nuko mbibona
ndabona projet yacu irimo kugenda neza. Projet yacu twayihoye kumara amasaha 28 kugira ngo sima n'amakaro afate neza. Ubu ngubu igisigaye ni ugukotera amakaro yacu. Iyo ugiye gukotera amakaro yawe, ukoresha ya sima y'umweru yabigenewe. Iyo urimo kuvanga sima yawe y'umweru, biba byiza ukayivanga uko byabigenewe kugeza igihe wumva imeze nk'aho ari umuti w'amenyo. Nyuma y'iminota 20 ukoresheje ya ponje yawe n'amazi makeya meza, ukagenda ugahanagura ya sima iba yasigaye ku makaro yawe. Iyo umaze gukotera amakaro yawe, biba byiza n'uyagendereho cyangwa n'uyakandagireho kumara nk'amasaha 72. Nimushobora kubyumva ishema numva mfite ubu ngubu kubona akabaraza kanjye nikoreye nkashiraho amakaro nta muntu umfashije. Nkuko mwabibonye, nta kintu gihambaye bisaba. Icyo ukeneye ni ubumenyi n'ibikoresho, ubundi ukabyikorera. Nigiriye icyizere, nawe igiriye icyizere.